Wale turi muri cocktail nyuma y'ishingwa rya televiziyo ya Bruce Melody. Twarabivuze kuva kera, twarabivuye kuva kera abantu bagira ngo nurwenya abandi bakajya bavuga ngo hano ni ya yandi ya Emmy. Uyu munsi televiziyo twayitashye turi muri cocktail bro. Felicitations. Murakoze Emmy. Ikaba mbaye ikote bwa mbere ndakubura. Oye nyama. Ntushye ro karuvati. Ibiriho. Eh. Televiziyo yafunguye. Yes. Okay. Nanjye nzanye Emmy yanjye televiziyo mu yindi. Anima, ici bon TV et télévision, tu m'as dit que tu as dit que tu as dit que Bruce Melody na management yiwe dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as Urebye muri politike nyine gusanga ari abantu amazina yabo abaye bazwi kabisa ahantu hose. Okay. Ngikoreye inkuru bwa mbere abantu bayisomye ndibuka nakiriye ibitekerezo by'abantu banyuranye bambwira ngo oh no ntabwo ari ya Melody ahubwo ni umuntu wayishinze ugiye kuyimuragiza, ni umuntu ucunze izina rya Melody barumvikana ngo ayimuragize. Uwo muntu muzamutegereza kugeza mutamubonye ni ukuvuga kandi sinzi impamvu mungirira icyizere gike njyewe ni umukozi ndakora umunsi ku munsi. None se ujya ubona ibitaramo byinshi ntarimo ni gakeye none se ibyo bitaramo biririmba ni ubufasha ubukorera amafaranga rero amakashi mwe mu bintu bindi nkora nshobora kuyashyira no mu bindi. Ikindi kintu nshaka kubakuramo muri kumwe muri kutureba ntabwo umuhanzi ari umuntu w'umukene. Iyo akizamuka biba bigoranye, ariko umuntu nyine umaze kugira izina uwe muzi wese ufite izina hari inyungu akura mu kuba ari umuhanzi. Rero ibyo bintu mwashyize mu mitwe yanyu ko umuhanzi aba ari umuntu wumviswe mu byihorere kabisa. Ukoze televiziyo uyu munsi yatangiye imaze iminsi ikora ku munsi ikiganiro cya mbere giciyeho bwa mbere. Abantu benshi bakibaza televiziyo ya Bruce Melody, televiziyo Bruce Melody afitemo shares, ese umuhanzi bahanganye ku isoko ry'umurimo, ese ibihangano byo bizakinwa ku ruhe rwego? Kuko abantu benshi bavuga ati Bruce Melody ubu niwe ugiye kwikina wenyine niba agiye kujya acuranga nka bosi nyine. Oya, bano bantu bari hano si njye bosi wabo, ni ukuvuga ngo bosi wabo yitwa Isibo. Okay. Si byo? Rero niba ukorera Isibo, tuvuge nk'urugero wowe n'undi muntu runaka mubaye mumukoresha, ntabwo navuga ngo ni bosi wawe. Okay. Navuga nti ndicaza aba bosi mbabwire igitekerezo mfite. Si byo? Ku nyina bazajya bakina indirimbo, ni ibintu twicaye tugakorera n'inama. Okay. Bazajya bakina indirimbo zanjye nk'uko bacuranga n'iz'abandi. Kereka wenda nk'igihe nakoze nk'igihangano nyine cyiza nk'ibisanzwe nk'uko n'ibindi bitangazamakuru bigenda. Iyo nakoze indirimbo nziza barayikina cyane, iyo nakoze indirimbo mbi bararyoroshye abantu bayigeza. Rero ntihagire umuntu ugira impungenge. Ikindi impamvu nibanze kuri showbiz, ndashaka byibura kugira ikintu kira kuri uyu muziki. Warangaburiye, waramfashije, wankuye ahantu habi byahataye. Rero amahirwe ari yose nagera kugira umuntu mfasha muri no showbiz yacu namufasha, kuko ndabizi neza ko nanjye hari abandi bamfashije. Buri wese wamufasha. Ndagudu, ikiganiro cya mbere cyiciyeho ni icya Philipita na Emirene na DJ Renzo. Iriya trio ubundi yari isanzwe ku kindi kinyamakuru ntari buvuge nonaha. Kuki ariyo wahisemo cyangwa byari uburyo bwo kwatira abafana bawe? Twagiye tuvugana n'abantu benshi bagiye batandukanye, n'abandi tukiri kuvugana bari ari bamwe mu bo twabashije guhuza ibiganiro. Ntabwo icyo gitangazamakuru ntibumve ko bashimuse abantu barakoranye. Ikindi bakoranye nabo umwe kuri umwe baraziranye bose, ibyo ari byose hari uko bumvikanye, nk'uko nanjye aricyo numvikanye na bariya, nk'uko nabivuze muri press conference. Nta gitangazamakuru na kimwe nshaka kurebana nacyo nabi, kuko ndacyakeneye sapoti y'ibitangazamakuru. Ibi ngibi rero ni uburyo bwo gukora business no kuinvestisa ngo umuntu arebe ko hari icyo yakura mu bindi bintu bitari umuziki gusa,
ariko nta mutima ngo urimo nta nihangana cyangwa kujyamo niyo mpamvu content zacu zirebana na entertainment gira ubutumwa ugenera abanyarwanda muri rusange by'umwihariko abagukunda esitu n'abakunzi ba televiziyo already yatangiye kugira abafana icya mbere ku bantu bankunda mukomeze gutegereza indirimbo ugenda cyari wa press melody n'ibikora imiziki ibi ngibi ubwo byamaze kubaho nyine ngiye kubisigira ababizi cyane kundusha nikomereza imiziki yanjye kereka wenda nk'umukiriya wa televiziyo we numva mu tugiye kujya tuvugana ku bya televiziyo gusa abasigaye mwese televiziyo ntabwo tuzajya tuyivuganaho cyane kuko ngiye gufokasinga mu bijyanye n'imiziki byari byarantwaye ingufu nyinshi nagerageje gukora muri uyu mwaka ariko ntabwo nanakoze indirimbo nyinshi nk'ubusanzwe nk'uko bisanzwe nkora ibintu byankuye umwanya munini byataye bintwara n'amakashi ku buryo iyo byari ntagasigaye bisigaye ahatari heza ku ikofi ubwo bitangiye ngiye kumenya ntabwo rero byari ibintu byoroshye rero abantu bari bategereje indirimbo zanjye bahora barekamo ibitaramo n'ibiki ibyo byose ndibaza ko muri mwaka bigiye gushoboka mukomeze mukunda indirimbo za Bruce Melody murebe iyo televiziyo koko munarebe na Yambi TV bakomeze banasoma amakuru kugira ngo twumve ikibazo cya nyuma wambwiye ko ufite ibikombe 14 bro hano ndabona 10 ibi ntibiri bibiri ni manager wabizanye icyo kibazo kibaze hari ibyo yibagiwe ni manager kwanza yabizanye hashize iminsi yarabizanye ibindi biriwe uretse bibiri Uganda ibindi biri kwa manager nk'igikombe cya Guma Guma cyo kwitwara nta kiri hano hari n'ikindi ntibuka ni manager icyo kibazo kibaze manager arakubwira so wakoze cyane kandi felicitations murakoze cyane